Nayo sha yiga koko, abamama bari badufitiye runini, ariko kubera ko uburinganire bwaje, kanyicane nanjye mbucumbe. Sha madamu naza kubirya aze kuvuga ati kabisa sha. Ubundi na kera yose iyo bigomba, iyo bijya bigenda gutya sha, byari kuba ari byiza kweri. Yesu! Ndahiye pe. Gucanisha umufuka, abandi bacanishaga inkwi. The what? Tondeka gutya, siko bavuga ngo amakara bazayacana, noneho tuzajya ducana iki koko? Si ca imyenda yambangamiraga, kanze nkakore. Ariko nk'ubu cyakabutura ubu kiba cyagiye koko, ko ibi bintu ubu ngubu kiri buze kizanye inda data, cyahagera kivuye gukina umupira, ndagiceka cyihorere. Kambyoze mbyoze mbyoze, ubu kirahengera bihiye kize sha, nubwo ari cyakabutura cyana ubu cyagiye gukina. Aho se umwana ubundi ntaberaho gukina? Ariko oya, ubundi yakagombye kuguma mu rugo, kaza tugateka, hama twamara guteka tukarya kakabona kugenda. Ashobora kuza. Hase burare amazi ari gushyira hashyirwa, harimo umuriro w'amakara y'inturusu, kandi inturusu burya ni nziza. Yega, agapira kari karyoshye we, ariko agapira karageze. Ariko ubu ngubu ubu sinibagiwe koza ibyombo ra. Yewe we, ariko papa aranyica we. Reka ngendera. Siko y'amazi yahiye, telefone nazo zisigaye zirangaza umuntu. Ubu se cyakibwa koko kiri hehe? Amazi yahiye, zu cyakibwa koko nk'ubu kiba cyagiye he? Ndahanura amazi mu kanya, wabona kize kirukanka ngo kirashonje n'umunyu. Papa. Dore kandi ariko Kabuto, ubundi wabaye ute? Reka nabona agiye gukina. Reka nkubwire Kabuto, njyewe rwose ntabwo, reka use koko. Papa, reka nanashonje. The what? Umva, warashonje, urashonje, jya mu nzu nzanire umwuko, ihute se. Hano ubu ngubu rwose ntabwo. Nanabuze, dore nguyu mbonye. Jesus is Lord! Dore nguyu. Zana mbereze, ubundi se wigira ko ibiki? Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Ariko papa, turakarya rwose, ndabona kanameze na neza. Ariko papa, We. uriya icyo mwemerera cyo. Icara aho ngaho. Oh, no. Kameze na neza, karanaryoshe koko, turakarya pe. Ariko nzara iranyishe we. Ah. Ubundi ubu ngubu uzamenya gusonga ryare? We. Ngo uzajye usonga kawunga mu gihe ntahari. Ika papa, reka njye nubizi se njye gusonga da, kuko nyine nagiye no gukina n'abandi bantu kwikinira. Uzamenya gusonga gutya ryari? Asaguza umwuko koko. What? None se wacyana we, iki ni igiki ndi gukoresha? Ujya icyo ngicyo ni cya kindi bahanisha aba bajuru iyo bibye. Yesu! Iyi kawunga yo uhuza imbaraga ifite. Ndetse bakoresha n'uzi indembo y'abapolisi. Huya, none se mwuko ejo bundi nanyweye agacupa nawuguze kwa Karisiti hariya haruguru barawunyiba. Hey! Papa, iyi rwose ntabwo ari umwe uzagura umwiko rwose. Bawunyibye rero ndavuga ati n'ubundi nibajyane nzajya nkoresha uri muhira. Kanumva ko ejo watana. Ariko papa, nese ko uri kurya njyewe nese. Nje ndi kumva ko bihiye. Yesu! Ntabwo biryo birashya. Ariko nawe mabene no kurya ese ubwo uriye. Ndagukubita. Tuza bibanze bishya warwara inzoka se. Nje ndi kubiteka nanakubita. Abantu baze kuki uri kubirya njye simbirya. Aya, acyana. Kuko inzara iri bunyice noneho mu bapapa ifite bose ndabona saa sita zigeze, reka ngende ndebe ko hari umupampe wanjye waba watetse, ndebe ko namwinjirira akibishyira ku meza ewana, kuko ubu ngubu ndebye nabi ewana ntabwo byavamo kabisa. Zana hano, zana ibyo biryo twirire. Nizare papa. Tereka aho ngaho. Mwiriwe aba hano na? Hey! Aye mi tèmi bá mi. Mwiriwe neza. Yesu! Sanushe ni ko mbona umbonye. Reka da, nta bintu mpishe. Ibintu mpishe nta masahane nyine atogeje. Yavuze ati aya masahane reka nyakure mu nzira ubwo tubonye umushyitsi. Nibagiwe no gukaraba intoki. Yesu! Mureho ka COVID. Ariko nibyo nibyo rwose sha nibyo pe. Reka da. None se kubyegezanya? Oya ni amasahane atogeje. What? Amasahani buriya. Ahantu hari amasahani uzi bakunda. Wayakoresha iki se ko tuba twayaririye? Ariko ndi kumva ari guhumura ibiryo hano hantu. Yesu! Ni umwuka w'abaturanyi. Abaturanyi? Kumva nkaho biri guturuka aha ngaha nicaye. Pawundi wazanye ibiryo tukiga. Hey! Iryo se ntabwo twarangije kurya? Mbese byari byanahiye. Byari byanahiye. Twasonze, none se ntabwo wariye? No. Yewe, uyu mwana nawe azantamaza. What? Reka nuke. Yewe, reka n'ubundi. Ewana mugende umushyitsi mwiza. Ni n'akawunga. Akawunga. Ujya ukarya se? Yego ko mana yanjye. Tera inzoka n'urya kenshi ni kazi kawe. Will you keep quiet? Utu dushyimbo ko dusa nkaho turi buryohera. Ubwo rero dore. Yesu! Mureke tubanze dusenge. Tubanze nawe. Twubahe Imana, si byo se? Nibyo. Akasi ubundi agashyira. What? Gatamira ariko dusenge muhumirize. Ntabwo nagatamira ahubwo reka ngashyire hariya. Aho noneho dusenge. Muhumirize mwese. Data wa twese. No. Oya, nawe barakumva uko basenga ntabwo. Warangije gusenga? Continue. Imana y'umugabo. Natwe reka twumve. Kome kurya cyane ra. Yesu! Ubusambo bwanyu rero. Papa byose. Apa mugabo kurya cyane. Bwacana gabanya kurya gutya. Uri kunkangira umwana mu rugo rwawe. Will you keep quiet? Mwana we, irire. Papa ikigabo kirimo kurya cyane. Kirimo kurya cyane. Ndacyerukana. Ariko umwana nta nubwo wasigira n'umwana. Umwana se? Usigira. Irire kibwa, irire. Reka yo kwamenya tuba tubazo. Genda ukarabe rwose. Dore ahagaze. Aho utambuka cyane Papa ikigabo nikizanagaruka. Ako sa. Ubundi mujya musigira. No, ntabwo Oya, sha, mujye musigira abashitsi kwera. Mwese muri abasangwa. Uyu ni umwana. No. Ndabahamije. Buriya ba bantu barangije kubirya bonyine abasha. Reba nk'abantu wunzaniye rwose. Ubu ubu turarya kawunga yonyine. Njyewe reka mubwire, urumva uriya yari mu nshuti zanjye, twajyaga dusangira icupa, ariko ngiye gufata abantu nari mfite kuri simukadi bose mbasibe, n'abari kuri Facebook mbasibe, urumva njyewe n'abari kuri simukadi nta n'umwe nzongera kuvugana nawe n'igihe nawe. Jya mu nzu tujye kuryama. Ahantu heza turajya kuryama ntanariye. Jya mu nzu, ibyo wariye nibyo. Hey, what happened? Will you keep quiet?